Icyababaje abo muri uyu muryango ni uburyo ki abana bato muri uyu muryango baryama ku buriri bwo hejuru nkaho umukozi wo mu rugo we akarara ku buriri bwo hasi nk'uko mubibona mu mashusho. Jean Paul Mukundo ni umugabo wo muri uru rugo, atuye mu murenge wa Kimisagara mu kagari ka Kamuhoza mu mudugudu w'Ubuhoro. Yaje guhamagarwa n'umuturanyi we w'umwarimu mubwira ko umukozi wo mu rugo witwa Nadine arimo atakira mu nzu. Gusa uyu muturanyi we ntago yarazi ibiri kubera mu nzu. Nyamara uyu mugabo Jean Paul ubwo yahageraga yasanze uyu mukozi we ari kumwe n'umukozi wa kampani yitwa Kosene ikusanya ibishingwe mu ngo z'abaturage witwa Valensi ngo bibereye mu buriri n'ubundi kuri iki gitanda cyo hasi uyu Nadine yararagaho. Urumva n'uwo muhungu utwara ibishingwe niho akorera n'abo bakozi. Umukozi ndababwira nti uwo mugabo urimo aho mubwira asohoka aze muri saro, sinshaka gusanga mu cyumba umuntu w'umugabo, ntabwo ari byiza. Aramubwira arasohoka, asohotse ndebye isura ye mbona ni umuntu ntuhe mbona muri abatwara ibishingwe. Ndavuga nti byiza rero kugira ngo ngire ibyo mubaza, reka mpamagara abayobozi baze badufashe, babahe na briefing yo kuzajya bagira uburyo bakoramo akazi kabo. Rebe ibyo basigara bakora iyo bamaze gutwara ibyo bishingwe, basigara mu ngo zacu twe tukaza gutaha aribo biriwe baziyoboye z'ubusambanyi. Urumva basize nk'umwana w'umukobwa muto bagakora ibyo bintu areba cyangwa umuhungu birangiza. Ku makuru nahawe muturanyi yambwiye ko atari buza wenyine, umukozi yari abigize akamenyero. Ngo hari uwitwa Jean Paul, ngo hari uwitwa, ndumva ari abantu bajya nko muri babiri ngo bajyaga baza. Ibyo bikaba bituruka ku ngeso abakozi tuba twazanye tutazi n'aho baturuka baba bafite. Umunyamakuru wa BTN TV akigera mu buriri aba bombi byakekwaga ko aribwo basambaniyeho yasanze ubu buriri koko butose, nyamara nta mvura yaguye kandi ngo nta n'amazi bahanywereye. Akavuga ko ari ikimenyetso simusiga yuko aba bombi baba baryamaniye mu cyumba cy'abana babo. Uburakari bwinshi umugore w'uyu mugabo yababajwe n'uburyo kingo basambaniye mu cyumba cy'abana babo, ndetse bakanavuga ko uyu ari umwakusi musiga ngo ushobora no kuzabakurikirana. Ariko njye mvuye mu kazi bamanaga amaguru adakora hasi, urumva Simba Mari papa w'abana bayagiye abana bose batasa kumwimana ngiye nkorera mu rugo nzamuta uyu muturire cyangwa se hano hasi ubashashe matera kazi kumuhungu se namutumye aramaze none se umwe namutumye ibyo ntago bibo jewe hano mu maroji hano mu marondi jewe ndi nkodesha amashambure je mfite umuntu nabi mbyuka ajya mu kazi simbone n'igihumbi imbebe zaje gusambarira uyu nguyu ngafite umugore n'abana babiri rwayo. Ku ruhande rw'uyu Nadine ni umukozi wo mu rugo, avuga ko atigeze aryamana n'uyu musore ngo ahubwo yaje aje gucaginga telefone ye. Arambwira ati rero telefone iri kunshiranamo umuriro iri gushiramo umuriro kandi ndi mu kazi gakeneye telefone. Namubwira ati yizane nyigushyirireho kuko hari n'undi mugenzi wari uvuye hano gutora ibishingwe. Arambwira ati nshyiriraho nanjye dore telefone iri kunzima. Arayizana ntubwira cyari hariya mu nzu ku muriro ntabwo twigeze tuyikuraho. Arayizana nyishyiraho, majije kuyishyiraho sinamenye nyine ko bahamagaye ngo bamubwira ko haje umuntu hano. Njye nahise njya muri burage, nawe twicara hariya mu nzu tujya muri burage. Mu gihe turi muri burage numva umuntu arakomanze, nsohotse ngiye kumukingura asanga ni bose. Noneho mpita mbwira uwo muntu ati dore bose araje kandi mu gitondo bambujije ko nta muntu bashaka wajya kwihisha. Arirukanka ahita ajya kwishamo si igitanda, nahise njya kumwira ko yije. Bose baraje arambaza ngo ninde muri kumwe mu nzu, kuko njye nari nabimenye. Nahise mubwira ati ntawe. Arangije ahita avuga ngo umuntu muri kumwe mu nzu ngo musohore hano, ndabizi ko muri kumwe ngo w'umugabo.
mpita ninjira mu nzu ndamubwira ati rero barabizi ko hari isohoka nta kintu na kimwe nigeze ntabwo nigeze sambana nawe nta nubwo twaryamanye. Ibi kandi biza bishimangirwa n'uyu mukozi wa Kosene ushinjwa kwinjira mu rugo rw'abandi akajya gusambanira ku buriri bw'uyu mukozi. Ene naje gucaginga telefone cyari kishizemo umuriro ndi mu nzu. Uri mu nzira iyihe? Aho muhanda umanuka ajya Nyabugogo. Abaturage bo bavuga ko ikibazo ataruka bombi basambanye kuko bose bujuje imyaka rwagwa kuza gusambanira mu cyumba cy'abana ngo aricyo kibazo gikomeye bagize. Ikindi kandi bakanasaba abakozi ba kampani zitwara ibishingwe mu ngo kutazajya bavogera ingo zabo mu gihe bashoje akazi kabo. Twifuje kumenya icyo ubuyobozi bw'umurenge wa Kimisagara buvuga kuri iki kibazo gusa ntitwabasha kuvugana nabwo. Ngendi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Aba ni abakoresha gare mpuzamahanga ya Nyabugogo bavuga ko hakirimo ibibazo bigenda bigaragara muri iyi gare nk'uko imodoka zabaye nyinshi zimwe ziparikwa hanze ya gare. Si ibi gusa kuko hari na bamwe mu bategera muri iyi gare ngo barara muri iyi gare mu gihe imodoka zabuze, mu gihe kandi nanone bavuga ko ngo n'amazu y'uburiro yegereye iyi gare nayo babona atari ku rwego rw'iyi gare. Bavuga ko ibi byose ari bimwe mu bikwiye kongerwamo ndetse kandi ikaba yanakwagurwa ikaba nini kurushaho. Ikibazo cya gare kwagurwa tubona ko byari bikwiye. Urakurabona impamvu imodoka zabaye nyinshi kaye gare ni noye. Urabona ku mugoro haraza mutyaje gare kuzura gusohoka imodoka ifite ikibazo nk'ubu cy'abagenzi imodoka ikuzura bakatishije ku isaha yabo ariko gusohoka muri gare bikaba ikibazo kubera ubwinshi bwazo. Ariko yagutse ikaba nini urumva ko umwanya wabo hari uhagije bishoboka. Umva ari byiza rero kurushaho yagutse. Icyiza ni uko nka zino z'amajanse na zino zitwara abagenzi rusange zatandukana. Usanga nk'ubu zino zarafite isi zinjira muri gare y'amajanse ajya mu ntara ugasanga biteje ambutiyaje abagenzi barakerewe. Ariko bitandukanye abagenzi bo muri town service bakabona umwanya wabo n'abagenzi bajya mu ntara byaba ari byiza. Amaresitora ahagije meza agezweho amacumbi aho abagenzi bo kurara mu mamodoka cyangwa muri gare bakaba bafite aho bacumbika byaba ari iterambere. Ni ukuvuga ngo iyi gare uburyo irimo urabona ko ari nk'ubuntu budakwiranye n'iterambere turimo ry'igihugu. Ariko nibaramuka bakoze ikaza igeretse urabona ko hari byinshi bibura nyine. Ayo macumbi abantu babura aho bacumbika bamwe bakarara muri gare. Ariko baramutse bakoze ubwo buryo n'amacumbi aboneka byakorohereza abagenzi n'abatugana kuko harimo abantu baza bakararamo nk'ano bakahagirira ubuzima bubi. Ariko icyo gihe umwerekana agomba guhita aryama hafi aho. Kandi n'uburyo bw'imodoka urebye bwaba ari uburyo bwiza kubera ko n'ubundi urabona ko zisa nk'izicucitse zimwe ubu ziri hanze kubera kubura aho zihagarara. Ibyakongerwamo ni uburyo bw'ahantu abantu bakirirwa hafite ubuziranenge. Urareba nk'aha ngaha hari igihe bagonga umuntu byihutiwe nta gakliniki kari hano hafi muri gare na amarimantasiyo ahantu umuntu yaba yafatira utuntu two kurya ibyo byose ndumva ngiye byashyirwamo. Bayaguye rero ikiyongera ikaba nini yadushimisha natwe kuko twari dufite ubwisanzure buhagije. Ku ruhande rwa Dusabimana Frigence ni umuyobozi w'umujyi wa Kigali wungirije ushinzwe imiturire n'ibikorwa remezo. Ashimangira ko iki kibazo kuko nabo bakibona ariko biteganyijwe ko iyi gare izatangira kuvugururwa hagati mu mwaka wa 2025 ndetse ku buryo ngo izagifasha abayigana ku buryo buhagije. Nibyo koko inyigo yayo irimo gukorwa ntabwo irarangira ariko igeze kure. Bimwe mu byo tuzibandaho ni ibikorwa remezo bijyanye n'imihanda bijyanye n'inyubako za gare. Gare igomba kugira birumvikana aho imodoka ziparikwa, ikagira aho abagenzi bashobora gucumbika, ikagira igice kigenewe imodoka zo muri uyu mujyi wa Kigali, igice kigenewe imodoka ziturutse mu ntara zindi zitandukanye z'igihugu cyacu, ndetse ikagira n'igice kigenewe imodoka zituruka mu mahanga.
So imihanda nayo igomba kuba idufasha kuregulatinga transport igomba kuba iri hariya mu gihe kizaza. Ubu ngubu deja murabizi ko tuba tubafite ikibazo mu masaha atandukanye cyane muri peak hours. Ubu rero turashaka kuyubaka ku buryo ibyo bibazo tutazongera kubigira. Aho ngaho niho ashobora kuzazanamo imihanda ishobora kuba inyura hejuru, ariko ni mu buryo bwa accessibility nta kindi bigendeyeho. Ikindi gishya nkuko mwabyumvise ni amacumbi ashobora kuzaba hari kubera ko hazaba hari abagenzi baturuka no hanze y'igihugu kandi bakeneye tudakeneye yuko bajya kure kugira ngo babone aho baba bacumbika. Gusa abayigana bavuga kuko imyaka igenda yicuma ari nako imodoka zikomeza kugenda ziyongera muri iyi gare, ndetse n'abagenzi bagakomeza kwiyongera, akaba ari bo bahera basaba ko iyi gare yagakwiye kuvugururwa kugira ngo ibashe guhaza abayigana. Nge ndi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.